Yes, ikaze nanone kuri Rubavu Buy and Sell. Uyu munsi turagarutse nanone, tugarukanye imari, tugarukanye inzu iri kugurishwa iherereye mu karere ka Rubavu, umurenge wa Rubavu, akagari ka Rukoko, hafi neza y'ibitaro bya Ndengera. Iyi nyubako uko uyireba ifite ibyumba bine, douche na toilette ebyiri mu nzu, iri mu kibanza kinini gifite metero kare 350. Iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 45. Duhamagare cyangwa utwandikire uba wifuza ibibanza cyangwa amazu bigurishwa mu karere ka Rubavu ndetse no mu nkengero zawo, watuhamagara cyangwa ukatwandikira. Kandi ntiwibagirwe kudufollowinga ku zindi mbuga nkoranyambaga.